umwana ararira nayo mata sayashobora umwana bagiye kumutagangaza Tridano umuturage utuye mu kagari ka Busanza mu murenge wa Busanza mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali arimo kurira yo kwarika ngo nyuma yuko umuyobozi w'umudugudu wa Ntene amwambuye umwana we w'amezi atandatu ngakamuha umugabo we babanaga nk'umugore n'umugabo nguru ruhinja rw'amezi atandatu uyu mugabo akajya kururesha ku wundi mugore usanzwe ucuruza gataru ubwo twageraga aho uyu mugore ari kwa nyina umubyara n'amarira menshi yagize ati ngewe rero umugabo yarankubise agiye kunyica ndiruka ndiruka avuga ko nataye umwana avuga ko nataye umwana none umuyobozi abayobozi bansinyiye ku ngufu kubera agahindaga ihangane wirira none umugabo yagiye kumureresha undi mugore none ari konsa n'undi mubyeyi uwo mwana wanjye none uwo mwana wanjye ameze na umwana wawe ari kurererwa hehe ubu ari kurererwa n'undi mugore gusinya bansinyishije ku ngufu ngo barambwira ati ngo nzibagirwa umwana wanjye mu bwonko bwanjye wabibwiwe nande nabibwiwe n'abayobozi bansinyisha ku ngufu ngo nguriya mugore ngo yataye umwana kandi ntaramutaye kubera umugabo uyu mwana hajya afite igikingani afite amezi atandatu twabanaga n'umugore n'umugabo ubundi yararamo arambwira ati ngo wakigorye wakikigore ngo reka umwana wanjye ngo njye kumureresha undi mugore nzajya muhemba ndamubwira ati se uzajya umuhemba uncukishiriza umwana wanjye kubera icyo akiri muto umwana ararira nayo mata sayashobora umwana bagiye kumutagangaza ari kurererwa hehe ari kurererwa ku undi mugore uwo mugore aba hehe we umugore ndamuzi yitwa acuruza gatara ariko simuzi yabanje kumwaka mushikiwe aramutuka uwo mwana ujya kureresha agasozi ntagagira nyina ubundi rero agatangirira ampa abantu bankubita unziza umwana wanjye ngewe rero nimumfashe rero mbona umwana wanjye ariko kurerera ku gasozi mfite agahinda ihangane ku ruhande rwa nyina umubyara avuga ko ibingibi ari agahoma munwa ngo niyo umugabo aza kumwirukana ariko akaza kumuha n'umwuzukuru we ngo kubera yuko kumwambura uru ruhinja rw'amezi atandatu akajya kururereresha babifata nk'ubugome bw'indengakamere ari nacyo ahera asaba ko ubuyobozi bwakagombye kubagoboka muri iki kibazo ndetse na mudugudu wasinyishije uyu mukobwa ku gahato akaba yabiryozwa ngayo nguko rero n'ubusanzwe turacyari mu Busanza ndi Ndahiro Valence papi mumbabare twegere bamwe mu baturage batuye muri kano gace banazi ikibazo cy'uyu mubyeyi bagira icyo babitubwiraho ese kuko kubwayo agahinda k'umwana we urumva hari ibyo adasobanura neza aravuga ati ndasaba ko ubuyobozi bwakabaye buza bukandenganura mubo ashyira mu majwi basinyishije cyangwa se babita impapuro basinyeho ko agomba kwibagirwa umwana we harimo umukuru w'umudugudu ese ibi byaba rukuri aba yari byo nakwita agahoma munwa nta nubwo bikwiye mama mahoro y'Imana urakomeye bakwita ndi cyabusiku anastasia uyu ni uwuhe mudugudu mutuyemo muri mporezari bamporeza umudugudu wa bamporeza akagari Kabusanza. Umurenge nawo ni Busanza. Ikibazo cy'uyu mubyeyi mukizi hiki giteye gite nge ndi nyina w'uyu mukobwa twazi no ndi ku muhungu wanjye araza nyine nuko adutumbikiriza hano tuba hano noneho rero ubwo umukobwa wanjye rero
ubwo tukubije turabana igihe kitza kugera aza kubonana n'umwe hungu barashakana bari mu nzikode barabana bari bamananye umwaka barabyarana yari afite nyine ari kuri wa mwana suwe yari yaramubyaye nyine tukiri nyine mu cyaro noneho rero hanyuma uwo muhungu wamaze gushakana barabana barabyarana akajya bagize aho bakajya barwana ubwo bamara kurwana nuko akaza yakaukana akaza hano nyine akansanga nyine hano noneho byagera umugabo akamukurikira ati ngwino mu rugo unzanire umwana nuko bana banjye nimugende muba ku rugo ntimugume mu rugo kuko nyine bari mu nzu y'ikode nimugende nyine muba ku rugo asubiyeyo basubiranye ubwo bwari ubwa kangahe bwari ubwa kabiri basubiranye ejo bundi ku cyumweru bari kumwe none uyu mudamu uyu mugore aza kuvoma hari aheho azamuye amazi aravuga ngo watinze baratangira nyine barasagutana umugabo nyine yari yagiye nuko baratongana ku cyumweru ubwo bigeze nimugoroba nyine ubwo barasangira nyine bararwana barwanye none uriya mukobwa wanjye ubwo nyine aho bari ahita ko umwana yari aryamye ahita ko nyine amwinyugushura amubwira ati njye nagukubita kanagukuramo nyamura amuhagaze hejuru akamukuramo ngo nyamura niko yamubwiye umugabo we none undi ahita ko ariruka aho yahunze yiruka ati hano aho yabunze simpaze aguma gutyo umugabo aguma gutyo afata wa mwana amushyira mushiki we kuko baraturanye ahantu bakodesha nyine bakodeshe hari muri antene niho bari nawe noneho amaze kubigenza gutyo amaze kumumushyira ahita ko uwo mukwe wanjye yirukanka ajya mu bayobozi ajya kuzana abayobozi ahita ko naza hano asanga navuga ngo mukecuru umukobwa wawe ngo ntiwamubonye ngo ku mwana ngo mufite none se ko mufite umukobwa wanjye nyina we arihe ubwo rero ahita ko baragenda ngo reka tumushakishe ngo none ngo ture ngo ko tumubona ngo ikintu ngo babwira ngo ntiyumve ngo ntagire ubwenge ngo ni ikigoryi ngo ntabwo yumva ubwo nyine basi ku wa mbere ubwo babijyamo abayobozi ngo baje nubwo rero bamubwira ati ngaho zana umwana avuga ngo umwana yamukingiye mu nzu baramubwira ati nta uri mu nzu genda ujya kumuzana kwa mushiki wawe baramushoreye uwo mugabo we ajya kureba uwo mwana kwa mushiki we aramuzana amaze kumuzana aho nyine bakodesha nyine aho bari barateranye bose nyine abo bayobozi maze rero bamaze kumumuha bamuhereza nyine bamaze kumuhereza nyine none baramubwira ati umva rero ubwo shaka umutekano w'uyu mugore wawe niba utamushaka reka yigendere kugira ngo ujye umukubita yigendere noneho umuhindezo y'umwana we yigendere ajye kureba akazaba noneho aravuga ngo nta ndezo mfite ngo simushaka ngo ahubwo nanka umwana wanjye ngo we agende ngo njye simukeneye ngo sinzongera no kubana nawe ngo sinzongera no kumutunga ngo nampe umwana wanjye ngo ubundi agende ubwo rero bahita ko baramubwira ati se aguha umwana agende ngo nampe umwana wanjye agende ngo reka nsohore ngo ndetse n'imyenda ye ngo nyimuhe ngo agende ngo atagira ngo ngo ariyo nkeneye asohora utwenda twe tw'uyu mugore aduterera hanze babishyira mu gikapu ubwo abayobozi barahari noneho ati ni ukuvuga ngo wa mugore we uyu mwana umugabo aramufasha ubwo rero bimaze kugenda gutyo ahita ko abayobozi baravuga ati ngaho sinya bandika urupapuro ngaho sinya kurekuye uyu mwana umurekuriye nyine umugabo nyine uragiye nyine utazongera kugaruka aha ngo nugaruka ahita ko nyine baramuga ngo nugaruka ngo nyine basi ngo nsinze icyo uzabura gushaka nyine ngo niba batamumenye ubwo rero basi ahita ko araza aza gutyo agera hano amaze kugera hano ubwo ndamubwira nti se umwana baramugumanye ubu koko mana biragenda gute ubwo ku wa kabiri ejo nubwo rero yazaga uyu mugabo araza ahageze hano ndabimutekereza nabimubwira nti mana we ntinukoga nyine umwana bamumunyaze baramufite none uwo mugabo
yaramunyaze mushikiwe yagenda kumureresha kundi mugore undi mugore ne uri kumunsa ubuko ko nk'uyu mwana wanje umwuzukuru wanje batekeje umwana igitsuta cyakenda kumwica koko bafite uburenganzira bwo kuvuga ngo bamwambura umwana we kandi uwo mwana ari uruhinja w'amezi atandatu koko mwamba bariye koko yegura mukita abayobozi bakantu umwana wanje koko n'ukuri umwuzukuru wanje bakamumpera umwana koko bakareka kuduhohotera nyine baramuhohoteye none urumva uwo mugabo koko kugira ngo bamwemerere bamuha uwo mwana w'amezi atandatu ntibamuhe nyina ngo agende bari kuvuga ati fata umwana wawe genda nanjye nubwo ntagushaka ariko genda nuko bakamuha umwana we ntibamuha umugabo icyifuzo cyacu nuko we yaduha indezo cyangwa agacumbikira uyu mugore we ahantu yarerera uwo mwana kuko nawe ntawe afite aba kuko nawe ni imfubyi nta shinge ntabigera ubwo rero umwana we akamubona uwo mugabo we akareba rwose pe mbese nange sinami umwana we ihangane mama ihangane uteka umwana kumana na umwana amezi icyenda kandi uburere bw'umwana uburenganzira bw'umwana kandi buriho ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Nteni inshuro twamuhamagaye ntiyafata telefone yacu twanagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro inshuro twahamagaye umuyobozi nshingwabikorwa w'aka karere ntiyigeze afata telefone ye ngendanwa tunamuhaye ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yari atari yagira icyo adusubiza kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye na Murwanashyaka Evariste umuhuzabikorwa w'imishinga y'impuzamiryango y'uburenganzira bwa muntu Crado avuga ko kino kibazo bagiye kugikurikirana ngo kandi abakigizemo uruhare bose bakaba babiryozwa ari namwe ibyo bintu ntabwo bibaho ubundi umwana niyo bari ngomba kumutandukanya n'ababyeyi bikorwa imbere y'urukiko nabwo hamaze umwana uri munsi y'imyaka 7 ntabwo yemereye gutandukanywa na nyina ubwo rero icyo tugiye kubikora ni ukubikurikirana byaba ngombwa umwana agasubizwa nyina ariko n'abo bayobozi babikoze bagahanwa gukurikiye kuko itegeko ry'umwana risobanura neza ibihano kuri icyo cyaha kabiri ibi ngibi birakorwa nko mu gihe kingana iki bwana Evariste mu gihe kitarenze iminsi 2 Dusenge Gerard umugabo wa Nyiraneza Clotilde bivugwa ko asanzwe akora akazi ko kubaka mu mujyi wa Kigali nawe ntitwabashije kumubona ngo dore ko na telefone ntayagira gusa ubwo ubuyobozi buragira icyo bukora kuri iki kibazo uyu mubyeyi ukomeje kuzengerezwa n'amashereka bitewe no kutonsa agasubizwa uruhinja rwe tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Busanza mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.